njyeweze naramukurikiranye ejo ndi yatanze ikiganiro aravuga ngo abakozi imana ngo bititiza ngo uvuga ngo somene ngabo ngabo ngo bashobora kuba aribo baza ngo bakaba batuburira abantu reka twumve buribu mu mategeko yanyu no mu burenganzira bwanyu hari ukugenza icyaha mugafata umuntu mukamukorera dosiye mukayikiriza mukayijyana parike parike ikayisuzuma ikayijyana ikayishyikiriza ubushinjacyaha iyo mutinyuka ugafata ikintu cy'umuntu ukagishyira ku karubanda public ukamusebya uwo muntu iyo umusebeje ukanduza izina ryo ukamuvuga uko atari kandi uwo muntu arengana abakozi bari bo bakora nabi bahanirwa hehe muhamagarwa nande jewe rero none nkubwiye ko jewe ndiyiziye ndakujyana mu nkiko pe riburibu koko tiyeri murangira iwanyu muri ribwira abantu murangira abantu nasengeye bararwaye indwara zananiranye mwaravuje byaranze nk'abasengera bagakira kandi nta numwe mpaye abantu bakugira bavuga imana baze bavuga imana bari kwivuga ariyo mpamvu bari kugira ngo bamamara babirangirire bakore ibitangaza Yesu aravuze ngo arabazakora ibitangaza mu izina ryabo atari mu izina ryanjye kandi magambo rwo ngo wayakora ibitangaza mu izina rye yazana na power yagiye akora ibiganiro kuva kigaragaza irasaga ya nyakugenda Pastor Togene aba diaspora baramujoininga sibyo ubyakurikiyeho nibo babizi baramujoininze ntago bikuyeho ko Imana itamu ngo umwenda wari ukingirije ahera watabutsemo kabiri kugira ngo buri wese agereyo rero uwo murongo wanditse kara urahari urumva ariko ikintu nababwira abakozi b'Imana babatubuzi twabahagurukanye tugiye kuba kubita tubashwijwiburize Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe Neza ko mumeze neza cyane abantu badukurikira umunsi ku munsi mu rugendo n'Online TV ndetse n'impanuro TV nsamu gakire ndi kumwe na Pacifique tukaba turi kumwe na Chobi ku buhanga bw'amajwi ndetse inama shusho ngira ngo uyu munsi turagarutse tugihumeye ku mwuka w'abazima na amashimwe akomeye cyane n'abantu badukurikiye bari kureba iki kiganiro kuba ukiriho uhumeka ngira ngo namashimwe akomeye cyane hari byinshi biba biri kuvugwa hirya no hino cyane cyane tugaruka kuri iyi mihanda ya social media tuba turiho ariko tukibanda ku biba biri gusenya cyangwa se ku bintu biba biri kubaka umurimo w'Imana ubwo impamvu mvuze impamvu zombi nuko abasenya tubacyaha abubaka tukabashyigikira kugira ngo urugendo rukomeze umurimo w'Imana ukomeze umeze neza cyane ngira ngo umuvugizi waribu inkuru ziri hanze cyane ngira ngo umuntu wese uri gufungura ikinyamakuru cyangwa uri gufungura page z'ibinyamakuru byinshi hano mu Rwanda uri guhita usangaho ribu yerekanye abateka mutwe umunsi wa mbere habanje kwerekana ribu yerekanye abasore babajura ku munsi wa kabiri berekana abapfumu n'abavuzi gakondo ikibabaje nuko mu bateka mutwe babapfumu n'abavuzi gakondo hagiyemo nabita abakozi b'Imana reka nkoresha iyo mvugo kuko niyo nkunda gukoresha nimba tuba tuvuga ngo ni umukozi w'Imana hari nabiyita abakozi b'Imana hajemo abakozi b'Imana bagiye bakoresha imitwe yo kwesikuruka abantu mu buryo bwo kubarya amafaranga ariyo mpamvu bagiye mu gatebo kamwe n'abapfumu nabo batuburiye abantu nukuvuga ngo mu murimo w'Imana abatubuze twamwe kera tubivuga bamwe bati nibyo ni bamwe na bamwe ko turi kuvuga ngo abantu bamwe batubuye mu murimo w'Imana bahanuzi babeshye bageze ute tujye twibuka ko tunafite n'abandi bantu bazima tujye twibuka ko dufite abahanuzi bazima dufite abavuga butumwa bazima ibyo bintu abantu bajye bicara babizi neza nubwo abatubuzi bashobora kuba benshi ntago dushobora gukuramo umumaro w'abandi bake basigaye bazima imbere yanjye mfite abakozi b'Imana batandukanye haba mu ndirimbo zo kuramya no guhimbaza haba mu ivuga butumwa mu buhanuzi ngira ngo tujye kubanza dusuhuza abantu tunibwira abantu wenda hari igihe umuntu ari bufungura iyi video nubwo musanzwe muzwi ariko avuga ati uyu ntago nari muzi ikaze murakoze cyane nitwa Samson ndi umukozi Imana prophète ndi umuhanuzi narahamagawe naratoranyijwe n'Imana ubundi keshi nyine umukozi w'Imana ni umuntu wahamagawe n'Imana mu buryo butandukanye Imana yaguhamagarira mu buryo butandukanye wakorera Imana mu buryo butandukanye wagaburira abantu wabwiriza ubutumwa
ubindi byose bakorera imana ni byinshi rero ngewe nitwa Samson uko nabivuze ufite channel yitwa Yuhawe TV ugiye ukore subscribe uduteze imbere aca biganiro bitandukanye ukore subscribe na kibazo urabukoze cyane hanyuma rero ndabishimiye cyane kudutumira kuri kamera za online urugendo yego nitwa Zakaria batse ko bangi banze ku izina rya bicyahe ndi umukozi w'imana ariko yavuye ku kiryo zina bicyahe ni indirimbo yitwa bicyahe kubita akantu gato kwibutsa akantu gato agakapera akantu gato karefure karavuga ngo bicyahe mana bicyahe bicyahe nk'ibyo wacyashye kwa farao ibiguteye ubwoba byose imana ibicyahe Hepfo hari icyamamara abantu hanyuma ndo umukozi w'Imana iby'amatitire byo si ngombwa kuko ubundi tukora Imana yakoze tukavuga yavuze yego Imana ibaho umugisha turi hano kugira ngo tuganire amen banezerwe kuba mwadutumiye hano ku rugendo runaka online team urakoze cyane karabara ribwa ribwa koko ribwa ribwa banshaka kugira ngo mikoro karabo k'Imana fast gahunda zanjye karabo k'Imana reka tubanze tureka amatitire njye ubundi nagutumiye hano umusesenguzi n'umuhanzi handirimbo y'abantu barayikunda cyane hariye ivuga niba kubona bamwe bazumirwa cyangwa uravugiye nakore nyina iyo ngiyo okay abantu baranzi bagende bayirebe kuri akarabo k'Imana TV akarabo k'Imana TV yego kongera uyu munsi naje nasharirye babariye by'indirimbo tube tubishyize ku bana yego niyo barebe filime ndimo ndakinira kwa regisi nibyo nibyo ni byiza cyane reka tubivugeho ngiye ntago ndibuze kunyura ku ruhande cyane turaza mukanya nabonye video y'umukozi w'Imana ngira ngo Elise Isaro TV umwe mu ba profete numvishe ko ibi bintu itangazo cyangwa se gushyira ha kumushyira cano ye mu bateka mutwe yego byamurakaje cyane ngira ngo binamuviraho kuvuga ko asengera bamwe mu bantu bakomeye muri iki gihugu kandi nta kintu abatse nta kintu bamuhaye yego ni byiza kuba basengera ni byiza komezana nasengera n'abandi ntategereze ko ashimwe n'abantu ahubwo ashimwe n'Imana iri mwijuru ngira ngo iri ya video ye rero ntago yavuzwe rumwe bati Elise agiye kujyana ribu muri ribu ngira ngo ngirango nimba avuze ko atishimiye ibyo Dr. Murangira BTR yatangaje amushyira mu bateka mutwe kucana iri mu bateka mutwe bitwaza ijambo ry'Imana bagatuburira abantu ibyo bintu ntago yabyakiriye neza cyane avuga ko agiye kubageza ubwo se zo kubageza hariye ubwo kubageza mu nkiko ribusiyo siyo bahera nawe yabazaga ngo ribu ngo yikoze ikosa ngiregwa nande yego cyangwa arajyana muri ribu bakore ubugenza cyaha ubwo bari kurera isuzuma bajyana ikirego yego ubugenza cyaha barushyire mu bushinja cyaha bera ntago babyoroshye kare barugiye kuvuga ngo iki reka ngire ikintu mvuga ndagira ngo abantu mukurikiye izi televiziyo Impanuro TV na Urugendo Online TV mbibutse ikintu kimwe by'umwihariko ngiye kuvugana n'abanyarwanda mu nkurikiye ikosa irya ryo ryose umuntu yagukorera si ngombwa kuza kurigaragaza hano cyane kuri YouTube icya mbere hari inzego leta y'u Rwanda yashyizeho zubakitse kuva ku rwego rw'isibo kugeza kuri Repubulika y'u Rwanda icyo nshaka kuvuga ni iki nimba hari ikosa wubona ari gukorewe niki inzego zashyiriweho n'icyabayobozi bashyiriweho nimba uvuga kukunda igihugu koko byanyabyo ubaha n'abayobozi bashyizweho nimba uvuga ngo nkunda igihugu ngo nasengeye abantu b'igihugu ngo bamwe ngo bakomeye ngo nibyo koko turabyumva turanabyuba ariko se nimba ukunda igihugu inzego zo wazubashye warinze kubijyana kuri YouTube ahandi byananiranye ikindi harimo ikosa ryo kuvuga ngo ugiye gufungisha Murangira Thierry ukabyara we Murangira Thierry uramufungisha gute Murangira Thierry kakorera urwego rwari we ntabwo yavuze ngo agiye gufungisha ribu yavuze ko agiye gufungisha Murangira Thierry Murangira Thierry afite urwego rumuhagarariye ari rwo rwa ribu ntabwo biriya Murangira Thierry abyikoresha ni inzego n'urwego akorera rumuhereza tubanze turebe ribu igenza ibyaha ese kuba ribu yarafasha amacano yose ngira ngo bari kugenza ibyaha
barasesengura bakagenda bareba byinshi cyane irango kugira ngo aba bagabo ubanyure muntu mu myanya y'intoki nuko nta byaha nyine ubufite ariko ufite ibyaha baragusigarana ndikwibaza Elise kubera iki avuga ko bamubesheye mbo nicyo ngiye gukura abantu mu rujisho Elise ndabizi nimugoro batwavuganye urabizi uri inshuti yange ku mutima kabisa ariko ngiye kukubwira iki kintu Elise ngo yatangajwe nuko chano ye yisaro TV yaje mu macano atuburira abantu sio kintu mwese mwibazaho nibaza ngo kuki ibintu byabaye kandi chano ye abantu benshi baragiye bahakirira indwara yaragiye asengera abantu Imana igakora ibitangaza reka rero impamvu ashyirwa mu bateka mutwe bakabana amafaranga reka impamvu rero ibuye amushyizemo muti kagira inkuru hehe duri impamvu rero ibuye amushyizemo Elise numwe mu bantu bagaragaye ku mbuga nkoranyambaga batracting imitima y'abantu benshi akoresheje inkuru zikakaye ibyo nabyo babyita ubujura akoresheje inkuru zifite inkuru z'impimbano urugero nyine izo nkuru z'impimbano rero tubyita ubuteka mutwe completely nkiye nkuru y'impimbano ninde muntu wazanye inkuru yuko nyakugenda Pastor Eugene yatambwe kuzimu ninde ndaboya munsu bise muri abanyamakuru ninde wabizanye just Pastor Juste wapi Pastor Juste ne muntu wayizanye inkuru bwa oya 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 ni Elise yanavuze ko yamuhamagaye ibyo nkuru ninde we yaturengere kuko we yari yabonye voilà ko agiye kugenda yes ndagira ngo kokana abantu musubize amaso inyuma icyo kintu mugitekereza umuntu bitatewe bose babireba we yamwumviye wakara we ngo yari gitamo yari hafa aho aramwumvira araza aramusengera urukurwaho noneho rero dukomeze mpumwanya abakozi b'Imana iyo nkuru ikimara ku breakingwa out ntago Elise yajyaga arebwa yatangiye kurebwa ku bwa ruri ya rupfu rwa Pastor Eugene muyandi magambo hari amafaranga yahembwe kuri YouTube yaje mu rwego rw'iriya nkuru ya breakinze yo kubeshya Elise urashingira yuvuga ko icano yawe itari mu macano y'abatubuzi kuki uvuga ko yabeshye reka nongere ndabakubita indi point ya kane Elise wowe ni wewe wakoze inkuru y'umuntu bita Pastor Mignone uvuga yuko amavuta yazanye yakuye hanze yaje gusiga abantu ngara amavuta yakuye muri Illuminati icyo gihe ikigano cyawe cyararebwe kirebwa n'abantu benshi Mignone arakwihorera sibyo nyaboneka reka mbanze mbabwire nyaboneka reka mbanze mbagire ni inama kubita nimba Pastor Mignone atumira first lady atumira madamu umukuru w'igihugu buretse gato wowe uraza hano uvuga ko yazanye amafuto yo guteka umutwe kugira ngo agere kuki ko nubundi yigerera oya yigererayo yigeraho bibera yigeraho amafaranga akorerwa yewe tata we ibyo ubwo noneho reka tubanze duhereza abandi bavuge oya gato tukiraho ngaho Elise yenda muri bwa bushongore n'ubukaka bwe muko yabitangaje yavuze ati ribu njewe iri kunziza iki kandi ndi umwe mu bantu bayitungiye agatoki bya bisambo bibiri bivukana harimo kavuza nduru haryo ndi wigeze kutubwira ko karabo harimo kavuza nduru nani ngo nimba ari miravumba nimba ari miravumba na kavuza nduru biriya bisambo nyine avuga ati njye wa mbere abatungiye gato niwe wa mbere Elise niwe wa mbere utabeshye reka mbanze mbabwire umuntu wazanye inkuru ya mbere y'umuntu bita muravumba ni njyewe n'uwitwa Jean Paul niba bipinga bahamagara murangira tsere umuntu wazanye inkuru ya nibishaka bwa mbere buretse ni njyewe kuri ni njye muntu wayizanye byinshi byaberaga hano ku Manuro TV no ku rugendo online ni njye wagiye breaking inkuru nyica ahubwo kuki batanzana mu bantu bahabwa nibikombe aguhe award bamaye award kandi njye wa breaking inkuru izi nkuru zose sinje wasanga arabeshya reka twigaruke abantu turi kuri karibu rimwe kara reka dukomeze kuri yo point yo gukomeza utwereka izo puwe zerekana ko Elise atarakwiriye kurekarama ko chano ye yakoreshejweho ubutekamutwe n'ubwambuzi burya abantu amafaranga bw'ubushukanyi mu gihe we yerekana ko chano yahubwa abantu bagiye baharuhukira ari kurengana wowe uri gukomeza utanga point warugeze kuri ejo bundi Elise twahuriye ahantu kukabari bitinganje
turaserera arabizi Erize uzaze hano kuri kamera ubivuge yaraje yiha kumpugura ngo karabo ngo narakubonye ngo wiri kuvuga abapasiteri ngo bakora amakosa hey ndamubwira nti kosa nakoze nirihe ngo hoya ngo umurimo w'Imana ngo urimo ndamubwira nti wowe cunga sana agenda gake yahubwo nayo ntagukoraho operation rero naje ubu niyizi ariko nta rwango ngufitiye gusa niwe wanchotoye ariko bino bintu noneho wakoze Erize ni bibi cyane kuza kuvuga ngo ugiye kurega murangira tiyeri icyo cyo ni igikosa wakoze washatse gufata inzego za leta ushaka kuzisiga matotoro gufata inzego za leta ukazisiga matotoro byo ni ikindi cyaha nanone gikomeye nge ndibaza nka ribu iyo bari gukora iperereza bari gushaka makuru bafite timu ikora igomba gushaka ayo makuru ikayazana ndibaza muri cano zose kubera iki basezemo isaro bamubeshye ahubwo usibye no kuba bayishyizemo usibye no kuba bayishyizemo yari kuba nawe yambaye ipingo buretse gatoya bari kumfatanya na bari abapfumu se kuko ugiye kureba inkuru yagiye breaking ni inkuru zagiye zangiza imitima y'abantu benshi harimo na madame wa nyakwigendera Pastor Théogène Asia ibyo nkubwira urabizi Asia ni inshuti yanjye giwe turaganira mu bintu byababaje Asia na kiriya kintu kirimo ibyo nange byarambabaje kuvuga yazamutse atabeshye ngo Pastor Théogène yatambwe se siwe muntu wabitangije se n'ese koko yaratambwe none se Erize ushingira he kudakora inkuru z'ibihuha niki se kicyo rega akenshi akimara kubivuga none mbabwira ikintu cyase gikurikiraho se yahise agira umubare munini w'abantu bo hanze baba diaspora bamwandikira bamusaba kumusengera kugira ngo abasengere ayo ni amakuru ari mu gikari nawe ntago yarazi ko nyafite ariko mwubwire Erize buriya twanaganiraga nkuzi neza nuko nakwihoreraga ese buriya rero yubwiye umuntu ngo wamutambye kuzimu ntugaragaza wamutambye kuzimu ubwo wabare wamutambye ahubwo naza avuge abo bantu batamba abandi agaragaze na proof koko tubimenye kubera ko twarangije kumenya yuko Erize z'abantu abantu bagiye batamba abakozi b'Imana urahakana ko Erize atari umukozi w'Imana kara ngewe mbibona biri ni umutwitsi kuri YouTube oya Erize icyumba kiwe cyaracya cy'igikondora cy'isukuntu kiba cyuzuye uza abantu babohokeramo yatanze urugero ujya kuri YouTube yiwe urebura mukinyi wa Rayon Sport ibintu yamusengye ukuntu yagize yenda gusenga byo n'umukozi w'Imana ariko yenda ashobora kuba we yahubwo nakizwe neza umva mbabwire urumva icyo navugaga eh rimwe nazima cyo kara nibyo ndimo kuvuga Erize yagiye akora ibiganiro kuva kigaragaza irasaga ya nyakugenda Pastor Théogène aba diaspora baramujoininga sibyo ubwo ibyakurikiyeho nibo babizi baramujoininze ntago bikuyeho ko Imana itamukoresha ntago rega ntago biba bivuze ko abo atasengiye abantu ngo bakire cyangwa se Imana itamukoresha nge ntago mpakana ko Imana yabikoresha umuntu kuko imuhamagara ntago nari impari ahubwo ushobora gufata impano Imana yaguhaye ukazikoresha mu bundi buryo ngewe cyo namubwira Erize nagire nagarukwe ku rufatiro ave muri ibintu byo gutwika kuri YouTube urumva nigeze kubivuga nabivuza abantu benshi ngenda mbameshoninga abantu barantuka birangira stile abantu babonye ko babantu navuze koko barimo gukora amakosa rero Erize rwose igaruka ku rufatiro neza reka abakozi b'Imana mbonje buriya ntabwo ndi buze kujajinga cyane abakozi b'Imana kuko nange ndi we kandi buryo iby'umwuka ntabwo bigenzuzwa iby'umubiri ushaka gusanga nibyo ngibyereza yatangaje ari ukuri ariko umuntu atangaza ariko ribu ntago iba mu mwuka ribu ntago iri mu mwuka yo igenzurira mu ribu yo ntiri mu mwuka aho bikosa abakozi b'Imana dufite nuko ibintu byose tubishyira public urumva nakantu kose Imana ikubwiye ukazana hano kuri social media ari jambo nkunda mujya mukunda kutwigisha abavuga butumwa mukavuga ati Imana iguha impano cyangwa ikaguha ubundi buryo bwo kwakubwira ati mwana wanjye naguhaye ubwenge uzagira ubwenge mu bintu byose hari igihe umukozi w'Imana buri ubwenge mu murimo w'Imana ahubwo reka tubifate gutyo ko abakozi b'Imana benshi tubuze ubwenge wenda ntaza kwikuramo bamwe na bamwe babuze ubwenge kandi burya nta n'isoko ritabura ibisambo buri ushobora gusanga turimo tuvuga gutya hari n'abandi bakozi b'Imana bazima bari na hano muri social media bazima ariko
niba Eliza yarakoze icyo ngicyo cyo kuvuga ngo yahanuye ibintu runaka uyu munsi tukaba turi kubyita gatwiko ushano gusanga ibyo yahanuye ari ukuri ariko uburyo byatambutsemo hano public abantu benshi bakabijajinga bakavuga kuti umukozi w'Imana yabuze ubwenge cyangwa se ari no gutwika urebesheje amaso y'umubiri se urabona hari mwikosa kuko ni mujya nujya mu mukuru ambira oya urebesheje ay'umubiri hari mikosa impamvu hari mikosa ntabwo ikintu cyose ari ngombwa ngo kizane hano kuri social media ariko se bicyahe etse maze mubaze sibyo wowe ukurikira ibiganiro kuri YouTube cyangwa ntabwo ukurikira ndabikurikira urabikurikira ikintu ushaka kukubaza madam wanyakugendera Asia ibyo yavuze nyakugenda Pastor Tuje n'akimara gupfa warabyumvise bimwe narabyo yaravuze ngo yagize ubwoba bw'uko umugabo we ashobora kuba apfuye arimbutse sibyo arinde nyakugendera madamu Asia niko niwe wabivuze aravuga ngo ariko nkimara kubibona umugabo akimara gupfa ngo nagize icyo gishyika ngo njya gusenga mbaza Imana ndayibaza ngo umugabo wanjye ararimbutse cyangwa agiye mu ijuru ngo Imana iramubwira ngo umugabo we yarangije kugera mu ijuru wabyumvishije buretse gatoya uyu nguyu rero nawe araza aravuga ngo Imana yamubwiye ngo teujene ngo yatambwe ubwizo mara ziratandukanye urumva Imana ubwo zaba zitandukanye cyangwa yarise reka nkubwire buriya baravuga ngo havangirwa wari urimo urumva sinze Samuel yeza kuvuga ngo abakozi b'Imana usanga rimwe na rimwe Imana ibaha impano ariko bitandukanye n'agakiza bafite yego ushaka gusanga umukozi w'Imana afite impano arahanura yewe n'umwuka w'Imana ubamo cyane ariko ntibisobanuye ko uwo muntu atakora ariko asanga avangirwe cyangwa se ngo navuge amateshwa kuko yambaye umubiri urumva bivuze ngo icyo yatangaje gishobora kuba kinyuranye koko n'umugambi w'Imana ariko akaba yaragitangaje n'ubundi nk'umukozi w'Imana kandi ibyo avuga abantu bakaba bazi ko byizewe ubwo rero ntago twajya kuvuga ngo tumujajinge cyane kuko yavuze ngo Teo General arimbutse yaba yaravangiye umukozi w'Imana w'icyo bivuga murakoze cyane njye wari naramukurikiranye ejo ndo yatanze ikiganiro aravuga ngo abakozi Imana ngo bititiza ngo uvuga ngo somene ngabo ngabo ngo bashobora kuba ari bo baza ngo bakaba batuburira abantu ngo ariko wavuga ukuri niba akaba ari bo udatuburira abantu rero mu yandi magambo izi mbuga zagiyeho cyangwa se tuza hano kuri za kamera kugira dutangaza ubutumwa bwiza ariko kugira tuze tuvuge Yesu twaje ubwacu kwivuga tuza kwivuga kugira tuba abastari dutwike tumenyekane abantu baduhamagare no gusenyana ariko kuza kuvuga Kristo no kuza kwamaza ubutumwa bwiza ntago aricyo cyatuzanye kubera iki abantu benshi bari kuza basangamo mwe harimo amafaranga harimo n'ibice abantu bakagirana ishyari abantu bakarwanyanya n'uburozi burimo n'uburozi baba gukubita muri ibi bintu rero mu yandi magambo rero abantu iyo bari bazi yabahamagaye yariyo bakamenya n'Imana bakorera yariyo uyu munsi wa none abantu benshi bari gukora ibitangaza nyine mu buryo butandukanye abagagara bikubita hasi abakora ibiki mu yandi magambo kugira ngo abantu nyine babibirangirire bamenyekane ariko Yesu hari ijambo yaravuze ngo nitugera imbere ye ngo azava ngo mvi imbere wa nkozi y'ibibiwe sinigeze kukumenya uyu munsi wa none rero ikibazo suko umuntu yananirwa kibazo suko umuntu yacikwa kuvuga ibintu ahubwo mu yandi magambo ubundi uyu muntu avuga Imana neza by'ukuri arimo akorera Imana cyangwa ari gukorera inde Nese muri imisi nibo umuntu ashobora kugaburira umuntu undi akabizana kuri YouTube ngo nahaye ngo bicyahe ngo umuceri ngo twasangiye kawunga ibyo bintu kabizana bifitiye Imana inyungu ibifite iki inyungu ku Mana mu yandi magambo rero abantu baho kugira bavuga Imana baze bavuga Imana bari kwivuga ariyo mpamvu bari kugira ngo bamamara babirangirire bakore ibitangaza Yesu aravuze ngo arabazakora ibitangaza mu izina ryabo atari mu izina ryanjye kandi magambo rwo ngo wayakora igitangaza mu izina rye yazana na power yajya Tanzania kuzana imiti kugira ngo amenyekane izina rya mamare mu yandi magambo abantu bataye umurongo abantu bataye ubutumwa hagwa abantu twifate cyangwa abantu bifatiye ariko aka kanya abantu nibahinduke bahinduke baze mu murimo w'Imana giye guhavangirwa rurimo abantu benshi ibi bintu biri navuga ko bicanga abantu abantu bazamenya bakurikirana buri muntu wese araza hano akavuga ati Imana yangira ambiye undakaza ngo iyanje kandi wajya kubigenzura ugasanga ziri gutandukana kuko nkuko karabo yarabivuze nimba umuntu Imana imubwiye ngo umugabo we namujyanye mu ijuru undakakubwira ngo ararimbutse baramutambye ibyo bintu ni ibintu bibiri bitandukanye izo ni Imana ebyiri kandi ugasanga buri muntu wese akomeye kuki aranaguha ibimenyeza kubwira ati Imana yanjye yo mu ijuru yaremye isi n'ijuru ntago yambeshye niyo yanyeretse ibi bintu yego ibinyoma bahozeho no kuvuga ngo nta gihe abahanuzi babeshya batahozeho
n'abahanuzi bakuri nabo bahanuzi badafite umwuka wo kugenzura cyane ko reka ngiye mvuga aka kantu kubera ko abantu bamaze kumenya ko social media wenda hari uburyo kibabonamo ibiryo buri muntu wari wese uje hano atarigeza nanerekwa n'urushishi ngo byibura rubone araza hano akavuga ndu umuhanuzi imana yarampamagaye yaba n'ukuntu abantu baza bagahindura namajwi kugira ngo bumve ko ari abakozi b'Imana babirangirire ntabo ntunze urutoki ariko menya ngo abenshi kubera ko bamaze kumenya ko social media iyo yijeho umustari cyangwa se ushobora kuyiboneraho n'ibiryo arigira umukozi w'Imana akigira umuhanuzi atari nawe ni nayo mpamvu abantu twanababwira ngo babe maso bagenzure bamenye neza niba koko abo bantu ari abakozi b'Imana nyakuri kubera ko abantu benshi nta mwuka wo kugenzura impano bafite Imana ihamagara umuhanuzi ntabwo uwo muntu uri gusengera uri Nyagatare cyangwa uri muri Amerika yarahari kugira ngo ajye kuvuga ngo uyu muntu ndabona nta mpano ndabona ntaki ahubwo ngiye ikintu nasaba nkuko Karabo yarabivuze Ribu nikomezi kukumba. Imana ikorane na ribu babatware. Yo gukora umurimo w'Imana hariya. Yo kintu mvuga Sam. Je bundi ribu yaravuze ati izi mbuga muzitondere. Niko bavuze. Baje bakomata ku bantu bategura amapraka byose abantu abatuburira ikintu kizana amafara dukora ibi. Ibyo bintu dushimire ribu yuko bihagurukira. Uyu munsi none umuntu wese uja kuri YouTube yaranavuze aravuga ati na ubwaye nkwa Sam. Nge Samson ni mvuga ikintu kinyuranyije genda hari nuko itegeko rigenga ukagishyira muri kamera bara njana nayo bakujyana bihandi magambo rero libri kwicanye kuki kumaso bihandi magambo kindi dushimira libu yacu nuko nyine itugira inama kandi yaravuze ngo arabanyamakuru babigize umwuga hari nabantu nyine bihangiye imirimo ahubwo ngo yihangiye imirimo gira ukuntu ukora utatandukiriye ngo uje kuvuga ibitakureba mu yandi magambo rero ikintu tubwira abantu ngewe nabwira abakristo abantu bamenye Kristo nk'umwami n'umukiza icyambere babanze bamenye kwisengera babanze basenge batunge Kristo mu mitima yabo ikindi kintu ngewe nanga hari abakozi hari abantu b'Imana basenga ba Kristo bameze nk'abaraguza abantu bavuye kwa nyabingi bava mu guterekera mu bapfumu runaka baza mu mana guterekera wasengana n'umuntu n'Imana itavuze natane kwizera afite kandi Imana ikora yavuze igakora itanavuze uyu munsi wa none rero abantu ni basenge bige gusenga bakubita ivyatsi yose ravuze ngo musengeshe umwuko iteka mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga ariko abantu benshi yewe abantu abanyantegenye nibazi no kwisengera abantu nibasenge n'ubu utazi gusenga ngo ufate ibi ugahura n'umujura waje kwitira ibyo azakwiba ariko nuba neza ugasenga ukabaza Imana neza kandi nawe samubwa nubwo duhamagara kuri kamera ntago uzusenga n'udasenga n'uzo umukozi Imana utariwe abantu ni wasamuka w'Imana bagirite abasobanura rega rigiye mbazana hano kugira ngo Imana ibagire akabaruri ntimuzajye mubona mbazana mugira ngo mwese nuko mba ndi kubamamaza hari nabo tuzana kugira ngo Imana ibagire akabaruri mwamamare mu bisebo Samuel uvuze ibakozi b'Imana ejo bundi Samuel bari bamutaye kuwa kajwiga Samu Imana nagukoresha utabara Samuel yego ubundi mu byukuri bavuze ngo uvuze ngo Imana irivuguruje abandi baza ku iyo mana mukorera yivuguruza ubundi nawe mutubwire iyo ni Imana nyabaki uvuze ati warabanje kuvuga ati noheri ubundi ni Imana yakweretse asi ubundi ga technique ubuke mu gitondo ati ah Imana yivuguruje mu yandi magambo ibyo ngibyo mu yandi magambo wakubitiwe yo hata abagabo ubu ngubu twakabaye turi nko kuvuga ati urukiko rw'iwanze rwa gasaba ruzaburanisha mu mizi mu yandi magambo jyewe ikintu mvuga suko Imana icyambere na mbere mwe wamwe mudukoresha mutubaza mubanze mumenye Imana iriho kandi iravuga ibyo bintu mubimenye n'umuntu aho yahamagariwe nago umuhazi dufite uburyo twahamagawe n'Imana mu yandi magambo rero wavuze ngo si Imana yavuze si iki narababwiye ngo umuntu wese mu rusaku rw'amagambo ni ugushyira ivi hasi agasenga akabaza iki Imana iyo Mana niba utayibajije wiza n'umunwa kuri kamera icyandi cya kabiri iyi Mana nta muntu uyirwanirira Imana irirwanirira mu yandi magambo rero nje ndavuga ku byo bari bambaje byabaye icyo gihe mu yandi magambo nta kibazo ndaguha mikoro mu yandi magambo rero icyo mvuga suko Imana itariho suko Imana itavuga kabiri suko mu yandi magambo abantu nibasenge kabiri basoma ijambo nibasoma ijambo rirababatura nibasoma ijambo rirabakura ahantu habi ariko abantu benshi bubakiye ku buhanuzi nta jambo bafite ariyo mpamvu abantu benshi bari kwibwa abantu bari kugwa barashonje nta kintu bafite ikindi cya kabiri abantu nibatandukanye umukozi w'Imana ko ashobora kujya mu ntege nke akagwa ikindi cya kabiri ashobora no kuvugira Imana ariko ari n'icyapa kitavaho kiri ngo kigiraho kigera niyandi magambo umukozi w'Imana si marayika si Imana si Yesu na Yesu ari mu isi hari byamunana avuga ngo data iki gikombe kindi mu yandi magambo abantu naba ni umukozi w'Imana ya ni ryari Imana yakisubira Imana ijya ishobora kwisubira kuko umuntu yagize ute ataba mu bihe byiza byo kugira ute byo gusenga akajagarara mu yandi magambo rero Imana irisubira no na Mose yari kugerekana nini yagezeyo abantu bavuga Imana ni isubira
sibyo mu yandi magambo rero nicyo numva na busa nasubira niyo ntakumvikanisha kuri no Imana Yesu oya ibyo byano reka tubyure twivugira ibiriho ibyo byo wari kubitiwe se oya reka tuvuge kubyo turi kureba umva ngiye cyo mvuga nongere nibutsa abantu mukuri kizimbuga yewe babwire nongere mvuge leta yaravuze ati umuturage nijisho ryacu tudukwe ko bijisho ryayo sibyo rero nongere kwibutsa abantu ngiye karabo karabo k'Imana nagiye nigisha abantu mu nsengero rimwe na rimwe bakananyima gatuti kubera ukuntu nababwiza gukuri hari naho bendaga gushaka kumpanura ku ruhimbi ngo bankubite kubera nari nkiri n'umwana ariko ubu ngubu noneho twabyimbana ubu ngubu twagigira urumva buretse ni wowe nge kwita ngo nishaka muhereho urumva muhereho oya mwihore uyu ngubu ni nshuti yanjye nuko abashaka kuvuga urumva ndi bishaka bakuzerera mu bitekerezo uriya we none uriya ari giye mubona nkavuga ni turahana kanza nti ibintu byinshi hariya ngo afite sentire twagigira uriya namufata mu mashati nka kubita hasi sa icyo ndimo ndavuga niki ngewe ndashaka kugira ngo aho leta itari mbe mpari aha abakozi b'Imana barimo kwitwara nabi nge ndajya mba reportinga Imana nange ngiye gufasha Imana umurimo ngiye ndimo ndashaka ko ari ngiye uba bishop mu Rwanda bishop uhagarariye abandi bano bose cyangwa apotre harya pimi handa nta kibazo ngiye ndashaka gusimbura bano bapasteri bose benshi kuko umva ikuntu ijambo oya kara bahamagawe n'Imana kandi ntabwo Imana itaguhamagaye waba wizi ntabwo nge nihamagaye ikuntu bibiri ivuga bibiri iravuga ngo ngo umwenda warukingirije ahera watabutsemo kabiri kugira ngo buri wese agereyo rero uwo murongo wanditse kara urahari urumva ariko ikintu nababwira abakozi b'Imana babatubuzi twabahagurukanye tugiye kuba kubita tubashwijwiburize tubarenze impinga kara mukanya reka nigarukire gato kuri Elise wa Isaro batuzinduye Elise ya Reze nako Elise buret okay reka ngiye kubishaka ndibaza Elise muri video nje ntago mpakana ko Elise atari umukozi w'Imana nta mpano z'ubugenzuzi mfite ndi umunyamakuru ndavuga gusa nkabwira Imana ngo unyobore mu byo ngiye kuvuga ururimi ntiruze gutana mana yanjye mu magambo ngiye kwivugira yego ibyo ndibaza Elise ni umukozi w'Imana wavuze ko yasengiye abantu benshi muri iki gihugu bakomeye ako nakantu yasizemo tuyikoreshe mwishwi rye angana gato y'amajwi ndumva narimo ndayumva fresh ikayishikiriza ubushinjacyaha katwumve buribu mu mategeko yanyu no mu burenganzira bwanyu hari ukugenza icyaha mugafata umuntu mukamukorera dosiye mukayishikiriza mukayijyana parike ikayisuzuma ikayijyana ikayishikiriza ubushinjacyaha iyo mutinyuka ugafata ikintu cy'umuntu ukagishyira ku karubanda public ukamusebya uwo muntu iyo umusebeje ukanduza izina rye ukamuvuga uko atari kandi uwo muntu arengana abakozi baribu bakora nabi bahanirwa hehe muhamagarwa nandi jyewe rero none nkubwiye ko jyewe ndiyiziye ndakujyana mu nkiko buri bwo utiye rimurangira iwanyu muri ribwira abantu urangira abantu nasengeye bararwaye indwara zananiranye mwaravuje byaranze nk'abasengera bagakira kandi nta numwe wampaye amafaranga no mu nzego za leta zikomeye muri iki gihugu nkubwira abantu nasengeye baravujwe indwara ahantu hose zaranze gukira nk'abasengera bagakira birambabaje ku rwego rwo hejuru ahubwo simbizi ibintu kiyatse ibi bintu kibiri inyuma yabyo ndakumenyesha nushaka uzampamagare nkubwire urutonde rw'abayobozi bakuru muri iki gihugu nasengeye rw'abasirikare bakuru muri iki gihugu nasengeye barivuje ibihugu byose baranze gukira nk'abasengera bagakira nta n'umwe wigeze umana igiceri cy'ijana n'abo nasanze iwabo mu rugo ngiye kubasengera nta wigeze anegerana akoresheje amafaranga yanjye none urashyira ku rwego rw'amabanki rwose mumbabarire njyewe nibaza kuba umukozi wa leta ni kimwe ni ukugenda ukajya mu nshingano ugakora ugahembwa ugakora akazi kawe hari abandi bakora akazi rero ndetse kanakomeye njyewe nigisha abantu bakava mu biyobyabwenge reba umukinnyi wakinaga muri Rayon Sports witwa Titi yaje mu rusengero ejo ndavuga ati akazi ndi gukora ahubwo leta yagakwiriye kukampembera mwikwitwaza ibirango bya ribu rero mwikwitwaza inshingano mufite ngo nimurangiza mudusu uretse kara Elise Imana imuha umugisha cyane ariko abavuze hari ikintu ntemera nasengeye umuntu arakira warasenze Imana irakiza ntabwo ari we wakijije abantu ahubwo warasenze Imana yaragukoresheje wavuze niba se ari we Mana niba ari we Mana akaba ari Imana se ikindi navuga abantu bagakira
Ikindi singiye mu izina ryande ry'Imana buriye. Umva icyo nakongera. Uzavuze ko yasengye abantu bagakira. Abayobozi bakomeye gusa ahubwo uyu mugabo. Tunamwe kuko urumva ni umuntu usengera abayobozi, abasirikare bakomeye na polisi bakomeye. Uyu mugabo nyamara Imana iguha umugisha cyane kuba yaragukoresheje. Umva mbanze mbabwire. Ugasende erize genda urebe bari abantu bakomeye bavuze ko harimo nabo muri libu babikugiremo cano yoyo bayikure kuri cano z'ibisambo ko nimba koko uvugana n'abakomeye wigere weya nimba yigerera yo koko ntago yarakwe kuza kubivuga kuri YouTube yarakwe kubwira abo bakomeye bakagenda bakabwira murangira tse tuvuze ngo iki erize nk'umukozi w'Imana Imana ikoresha hano ari kurwana urugamba rw'umubiri kandi yarakwiye kujya mu mwuka agasenga Imana ikamurwanirira bakanamukura kuri urwo rutore hanari kuza nimba ari kuvuga ngagiye kujya mu nkiko agiye kujyana umuntu bita umuvugizi wa Libre Dr. Bitieri murangira akavuga ati ngiye kukujyana muri mu nkiko ni mu nkiko yavuze agiye kumujyana mu nkiko bivuze ko ahanga hari kurwana nk'umunyamubiri kandi nimba ari umuntu ko kuvuga ati mfite ndu umukozi w'Imana mfite umwuka wera yagasenza imana imana igakora nimba ari ibyo rero Yesu nawe aba yarajyanye bari abantu bose bamurenganyije ari ikintu nabwira uriya mu pastoro cyambere ni ugusenga ubundi umugabo witwa Yohana bamujyanye muri gereza baramukubita mu gitondo saa sita nimugoroba atuma kubigisha arabwira ngo mugende mumbwirire Yesu ni wowe cyangwa dutegereze undi Yesu arangije aramubwira ngo impumyi zirahumuka ibipfa amatwi birumva nibirema biragenda mu yandi magambo rero tureke kurwana urugamba rw'umwuka ngo tururwanire mu mubiri byanga bikunze libu nagaruka itareba nta nubwo ari ukitareba ibyaha bihari uyu munsi hano nago yafata samu ngigushyire mu majwi itabona yuko warengereye uyu munsi hano hari abantu bagiye barengera babavugaho hari abantu bagiye barengera libi bavugaho rero uyu munsi wa none niba libu yamutunze agatoki muri cano ziwe uyu munsi wa none niyemere icyaha atebwa nuko hari ibyo bashunguye basanga bigize ibyaha cyane kandi uyu munsi wa none libu nikibereyeho uyu munsi wa none nkuko karabo yavuze ngo umuturage n'ijisho rya mugenzi we nababonye ibintu bipfa cyangwa nanjye nkabibona ishobora kumugura nakwanguka bijyana mu ki mu bayobozi rero uyu munsi wa none twirwana nk'abanyamubiri turwana nk'abanyamwuka kandi uyu munsi yarakwiye gusenga Imana akavuga ati Mana wankoresheje bya bindi Mana nakoreye nabivuze abantu bashaka gushimwa abantu bashaka gushimwa reka twumve hano hari umubyeyi ngira ngo ni umwe mu bakozi b'Imana nemera batajya bakunda kwijandika yanze kujya kuri kamera ari inyuma ari kubyumva ariko arakubwira ati hari igitekerezo nshobora kongeraho Imana iguhe umugisha cyane ikintu nshaka kuvuga nagomeje mbyumva ariko abanza amenye Baramu ajya kwivanga na Baraki ntabwo yari umuhanuzi azasome wagiye kuva mu gicano cy'Ibeteri yava yagakora ibinyuranye n'iby'Imana ishaka akagwa mu nzira intare ikamwica izo nkuru ndibwira zizi nimba ari umukozi w'Imana yibwira ko atari umuhanuzi Imana yahagurukije ikanamutuma imwemera umuhanuzi rero yiza n'ibintu yakoze nimba ari amakosa yakoze nyuma y'uko Imana imukoresha Imana iraguteza abantu ibyo ntabwo ari igitangaza nimba arabanje gukora ibintu byiza buretse gato iki ni ikiganiro mwadutumiyemo ngwino kuri kamera cyangwa umuvuga amazina ye avuga amazina ye nyoboye ntabwo ari izi navuga amazina ye uyoboye ikiganiro cy'afekta buri muntu abazwi ibye ajya abanza avuga amazina oya hano umuntu najya avuga amazina ye hanyuma icyo nshatse kuvuga ni iki abakozi b'Imana ikintu bari kuzira hanze aha bari guhurura bagatanga Imana imbere noneho Imana yashanga ugarukira aha ugatera indi ntambwe irengaho Imana ari yakweretse ugera noneho iyo urengeje biriya ntambwe Imana yawe yashaka kugera Imana iti iyo ntambwe irayikureka ukayiseberamo hanyuma iyo wibwirije ukongera ukayigarura Imana igusubiza mu murongo ukongera ukaba muzima ariko iyo ubeshye ugakubitaho indi ya kabiri iti kwereka ukanama ibi ndo nshatse kubabwira rero bizane ngo nakoze ibi nakoraga ibi nasengeye abantu baremereye bakaze warabikoze mu gihe cyawe ariko nimba wateshutse reka nkubwire none se wowe waruvuze ngo Mose yayoboye ubwoko bwa Isirayeli Imana yari yamuteguye kuva kera yateshutse akantu kangana iki
none se nimba itarababariye Mose ateshutse akantu kamwe baragenda igihe kingana kuri kandi nawe yazize ko yavuze ngo mwakira amazi mbahaye mwabivumeme ninjye yabahaye yarabyitiri imana ngo umuntu uyitirira ikintu nuzane kadineza nicyo yazize yaravuze ngo murebe Babuloni niyo bakiye n'amaboko yanjye iyo utangiye kubyishyiraho imana murabipfa nicyo nshatse kuvuga kubera koze ibintu biremereye uyu munsi akaba yarateye intambwe imana itayirimo imana ikamukubitira muri iyo ntambwe ikamureka ngo rubanda rumubone kuko ntabwo bishoboka imana ntiyaguteza isi uri mu murongo wayo ntago ishobora imana nishobora gukoza isoni uri mu murongo wayo nubona umuntu imana imwanditse ntakabeshye ngo satani aransabye agusabye imana irusha imbaraga kuburyo imana ikure kuri taza yiguproteja nicyo nashatse ari bafunga se akavuga ngo ni imana yashaka kumwohereza amageragere ajye gukora umurimo w'imana uyacyo cyashoboka cyashoboka ko imana ikujyana imageragere arumishaka kurokorayo kukura umukozi wayo ikakoherezamo muri iyo mpamvu ikagushakira impamvu kinjiramo ariko yarategereje cyo cyaba ariko kugusebya no kukwanika ku rwego rw'ibintu ndi kubona hanze ntago bishoboka murakoze urakoze abigishwa ngo begeze baza babwira Yesu baramubwira ngo uziko twirukanye abadayimoni ngo bakatwumvira bagahunga noneho ngo ariko ngo babivuga ngo Yesu abona ko babyishimiye cyane babinezerewe Yesu ngo arangije arababwira ngo ntimwishimire ko mwirukanye abadayimoni bagahunga aravuga ngo ahubwo mwishimire ko amazina yanyu yanditswe mu gitabo cy'ubugingo kuba warasengeye generale kuba warasengeye n'abantu bakomeye ibyo ntabwo ari igisobanuro cy'uko uri umukozi w'Imana w'igitangaza kuko ntabwo ariko nyine ntabwo mba numva ko ngo umuntu asengera undi agakira urasenga Imana igakora muri ya mpana Imana yaguhaye ikagushyigikira no kuba waciye bugufuka yubaha ya mpana ikagukoreramo indwara igakira ariko ntibisobanuye ko ari wabikoze we wambaye umubiri inyama n'amaraso urazo ngo ngiyewe wowe suri igiki igitaka kivunguka ngo ngiyewe Rekare. Abwo tumubwira ze yihane ace bugufa avuga kuti rwose nasanga abashumba bakuru bamusengere kara wowe nkunda kukubaza iby'imihanda cyane nta n'imirongo mike muri bimwe tuvuze ahantu yanditse umba nagiye kuri ariko igitekerezo mwene data avuze nicyo yego impamvu wenda nari mvuze kari akantu ajya avuga amazina mundi muri etike zitangaza makuru umunyamakuru ni ngombwa nimba agiye kuri radio cyangwa televiziyo avuga amazina ye yose ntagasigaza nari ko umva nyine nkubwire ikindi umva nyine ngusobanura akantu akamutazi kobera iki tujya gufata umuntu ikiganiro tugahishe sura namazina ntayo birebe ako gakobwa muransiye kuko mwe mufite karita okay ubwo nagira ngo wenda bitaza kutwafecta oya nta kibazo ariko ibintu yavuze ni byiza ni byiza ndanamuzi ni umukozi w'Imana tujye kuri point warumbaje yego turi gusoza ngira ngo urumwe mu bantu batangiye bavuga ati eh biriya bintu hari ibyo wavuze ntituzi neza nimba ari ibyo ribu yagendeyeho ibyo wavuze ibyinshi nibyo ntago tubizi neza nimba ari ibyo ribu yagendeyeho yimushyira mu bantu bashobora gukora ubuteka mutwe buriya muravuga yego oya oya erize ntago ari iki erize nageze muvugaho erize wavuze ku buhanuzi yavuze uvuga no kuri minyone bimwe muri bibiri wavuze bishobora kwerekana ko ashobora kuba yarakoreye ibyaha by'ubutubuzi kuri channel ye ya Isaro TV ariko mu byo ribu ntago yigeze itangaza neza ari ibiki gusa yaramu habwo baramuvuze kandi abandi batawe muri yombi umva ikosa yakoze ntago bari bamuta muri yombi ngira ngo bari baramukebuye cyangwa se umva ikosa yakoze we yaje kugaragaza ko murangira tsiyeri yamushinjije icyaha kandi ntago murangira tsiyeri igeze avuga ko uriya muntu afite icyaha kuko yaba afite icyaha ribi bayaje kumuta muri yombi kuko n'urwego rw'ubugenza cyaha sasa rero wowe Erize wihuse kuko bagukebeye nk'umubyeyi iyo baza kuba bagushinze icyaha babaje kugufata kuko n'urwego rw'ubugenza cyaha yego eh karangira ngo twasoreza aha wena ngira ngo ibindi bitekerezo abantu bonabo barajya baduha ibitekerezo muri comment ni byiza cyane ko ibiganiro birebaga n'abantu b'ingeri zose hari abantu bafite ubwenge mu by'umubiri n'abafite ubwenge bw'ijuru bw'umwuka Imana iba yarasize ku maso ku buryo ari bikiganira akaba yakigenzura mu buryo bw'umwuka hari n'ubireba akabigenzura akavuga ati ntekereje kuko ngira ngo pasi kwari turi kumwe muhugurwa ya RMC na RIB
batubwiye ko kuri social media hakorerwa ibyaha byinshi. Libre rero ntabwo yijya mu mwuka. Hagirebesha mu maso y'umwuka ngivuge ngo ndakurebera mu mwuka ndabona wavangiwe. Reka mbibwire aba. Ireba ibishobora ku affect umuturage. Reka mbibwire aba. Igakumira icyaha kitaraba. Mbibwire n'abakozi b'Imana badukikije bari hano. Buriya nagiye numva benshi bajujura ngo karabo wenda simesho nizo wariwe. Ngo kuki ibintu byose ngo bivuga uri mu mubiri we. Ndagira ngo mbabwire ngo n'umusirikare uri hariya. Ufite imbunda uhagaze hariya abari mu mavuta y'Imana. Ndagira mbabwire ko umuyobozi uri hariya uri mu gukorera abaturage neza abari n'umukozi w'Imana. Sasa nangi iyo mpagaze hano ntabwo biri ngombwa ngo mvuge ngo ze kuwa ngo tujye tumenya kumenya abakozi b'Imana no kutandukanya umuntu uri mu mwuka ko kanya. Nimba utari mu mwuka nibivuze ko utari umukozi w'Imana. Ngiye wemba ndimo ndakora akazi ka leta ndimo mvuga ibintu byo kugira ngo bikosoke abaturage bamere neza mu yandi magambo nahindu umukozi w'Imana ahubwo nakome. Imana igu umugisha cyane. Reka mbashimire mwese. Reka nshimire yubahwe TV Samsoni. Imana igu umugisha cyane. Reka nshimire bicyahe. Imana ikomeze bicyahe ibi byose biri kuza mu murimo w'Imana. Ibyirukankane Are Pacifique Kwizera na Chobi ndabashimiye cyane bo kwatu kumwe muri Imanuro TV, ishakiro ry'amakuru yizewe.